dore ikibanza cyiza cyane, murabona kiri hano hafi ya Nyamata, ahantu moto igendera amafaranga 500, hafi k'uyu muhanda neza ujya ku kibuga cy'indege cya Bugesera. Ikibanza cyiza cyane, urabona kiri iruhande rw'izi kadasitere ziri aha ngaha, kadasitere ahantu ugura bagahita baguha otobatire rwose. Urabona iki ni ikibanza cyiza gifite 25 kuri 30, gishaka $2,200,600 kandi ukaba wanegosiya. Urabona kiri ahantu heza ku muhanda, nizere ko ukireba neza. Iki kibanza rero ushaka yaguha ibibanza 2 kuko arabifite, ibibanza 2 byaba bifite 50 kuri 30 cyangwa se 30 kuri 50. Ni ahantu heza, urabona ni ku muhanda. Urabona hano imbere gatoya muri metero nka 300 uvuye aha ngaha ndi, iriya nzu ubona iri ku muhanda ujya ku kibuga cy'indege cya Bugesera. Rwose uriya muhanda yubakiyeho niwo bagiye gushyiramo kaburimbo. Sinzi rero nimba ushobora kuza ukigurira aha hantu. Dore umujyi wa Nyamata nguyu hano, nuko harimo igihu. Uyu ni umujyi wa Nyamata. Nzuminze nkigeza hino wabona Nyamata rwose ituri iruhande neza. Dore iyi ni Nyamata hariya rwose, ushaka waza ukigurira aha hantu. Rero aha hantu hari gushaka amafaranga makeya rwose. Sinzi rero ukuntu waza ukirebera aha hantu ikibanza rwose ku mafaranga makeya, waza ukigurira ariya mafaranga nkubwiye. Ushobora kuza ukanegosiyaho ku kibanza kimwe 2,600 wanegosiya, mukavugana ukigurira aha hantu, ukiturira ugaturana n'aba ngaba. Urabona ko harimo amazu agiye atandukanye, ni ku muhanda mwiza principal rwose. Ku muhanda ni ahantu hameze neza cyane. Urabona andi mazu urebamo hirya ni amazu ahari y'amakadasitere, nuko utari kuhabona neza. Waza rero kwiturira ahantu ukigurira rwose.